isango Star TV gikomeje gukurikirisha kwanyira ufungitse akaza muri shuri muri kano kanya turi umwanya ikiganiro True Service kanawe tuguyemo ikaze aho tuyinjiye mu gice cy'akabikiganiro cyacu aho tugiye kureba kubijyanye na service ubwo ni uruhare rw'ibigo by'imari iterambere nyine ry'igihugu muri rusange igihugu turaje umwe yateye imbere 234,000 biteje imbere igihugu cyo kigenda gitera imbere kuko igihugu kiva ku muntu umwe kugira kuri mugenzi wawe gukwira hose nibyo nitwe tugize nyine igihugu twateye imbere nyine bivuye muri ibi bigo by'imari tugikora uruhare rwabo na services zabo n'iryo iterambere ry'igihugu bimeze mbo bakorana nabo umutsi ku mutsi etwa turi kumwe n'ikigo Copedu aho turi kumwe na Niyonshuti Emmanuel akaba ari ushinzwe nyine kumenyekanisha ibikorwa ndetse na communication muri Copedu PS Strikers mu kiganiro cyacu bwana Emmanuel murakoze cyane yes kugira ngo icyo tugiye kurebaho ni urwo ruhare rwanyu mu iterambere rya buri mutura Rwanda muri rusange aho tunareba Copedu hanini inafasha teze imbere umudamu umukobwa umugore muri rusange ariko tujye kura mbere ko tubijya mu detail kuri umuntu wa none muri 2024 service tuvuga ngo Copedu kuri ubu ngubu mufite ugizira ko uko igihe mwatangiriye n'amwe mfite service eshatu uyu mutsi nagarizo mu gifite mfite service nyinshi kugira ngo nabadukurikiye tusangize izo service az za Copedu PLC murakoze cyane nibyo mu gihe Copedu PLC maze kirenga imyaka 2026 urumva ni ikigo gikura n'ubukombe urumva ko ni ikigo gikura kandi gitanga serivisi z'imari serivisi z'imari rero haba harimo serivisi z'ubwizigame hakazamo na serivisi z'inguzanyo muri rusange ikindi hakazaho na serivisi z'ikoranabuhanga aho umukiriya ashobora kurunga igihe tugezemo nk'uko yavuze muri 2024 aho umuntu ashobora gukoresha serivisi ya banki atavuye ahari hari akantu warukomojeho cyane cyane Copedu ni banki ifite no muri vision yayo kuba banki iridinze izindi muri Afurika muri mu bagore ari nayo mpamvu tugira uwo mwihariko Copedu bawuziho ariko atari cyo gusa no mu zindi serivisi z'imari ubwo tuvuze ngo serivisi z'ubwizigame wenda zigarutseho umuntu wese kuri ubu ngubu turamushishikariza kwizigama deja iyo urebye nko muri COVID-19 ejo bundi byaduhaye isomo ko buri muntu wese ubu ngubu yakagombye kwiga kwizigama kwiga kwizigama kubw'inyungu ze kubw'inyungu z'umuryango we ndetse no kugira ngo no kunyungu z'igihugu iyo wizigamye hari ibintu bitagutungura niyo mpamvu muri Copedu tugiramo na produit yitwa teganya twebwe iyo wizigamye turanakungukira bishimishije ariko nshishikariza n'abantu bose bakurikiye isango Star kutugana bakizigama hirya ya teganya tukagira guteganyiriza inzu tubyita turi wawe hari ukuntu umuntu abakora business ye mu buzima busanzwe cyangwa se afite umushahara cyangwa se afite ukundi buryo yinjiza amafaranga akazigama by'intego yo kuzatunga inzu ibyo nabyo muri Copedu turabigira akavuga ati ngiye gufata igihe runaka mu cyo twumvikanye na Copedu noneho ngiye nzigamire kuzagura inzu hirya y'ibyo ngibyo akavuga ati noneho ngiye kanzigamira imodoka ibyo nabyo tubyita iguriri yawe ntugiye muri stress zo kuvuga ngo bizagenda gute ariko ukavuga ati ino modoka nazigamiye ngomba kuyigeraho bitagoranye urumva ko nako ni akantu keza cyane ikindi cyaka hirya y'izo ngizo harimo n'abantu umuntu uba ufite amafaranga urya akavuga ati se kuyabika gutyo gusa hari icyo twita term deposit cyangwa depot à long terme ufite amafaranga ukavuga ati mfite miliyoni 50 mfite 100 reka nzizigame noneho wenda mu gihe icyo bita ku bantu benshi ngo ni compte bloqué mujya mukumva ako kantu iyo compte bloqué rero umuntu nawe ukagenda tumwungukira ndetse binashimishije cyane kuko urumva abafite commitment abayiyemeje ngiye kuyazigama banyungukire bingana gutya kandi ibyo tubyungukira bishimishije muri rusange tukagira n'indi twazigama nkunganire yagenewe cyane cyane abadamu bizigamira kubera ko bashaka gutangiza umushinga cyangwa se batangiye umushinga ariko wenda bateganya kuzabona n'inguzanyo kugira ngo
bayi bafite nibura bwa bwizigamiye ukenerwa kugira ngo babone inguzanyo. Hirya y'ibyo rero tukagira na serivisi z'inguzanyo. Serivisi z'inguzanyo hariyo mujya mubona cyane cyane reka bite nyigarukaho yayigire umugore. Aho abadamu rwose baba barashyizwe igorora n'abakobwa bakora imirimo ibyara inyungu. Imirimo ibyara inyungu ubwo nabonye ubwo biri muri kategori nyinshi cyane. Ayo mpamvu nshishikariza n'umudamu wese utwumva niyo yaba ari mu rugo, yaba ari muri business ye, kuba yagana Kopedu kuko hari iyo nguzanyo yayigire umugore yamufasha kuva ku rwego rw'akagera ku rundi. Kuko akenshi hari igihe ni inguzanyo yagenewe abadamu cyangwa abagore cyangwa abakobwa bakora imirimo ibyara inyungu ariko badafite umutungo utimukanwa. Ni ukuvuga ngo nta ngwate y'umutungo utimukanwa bafite. Icyo gihe Kopedu ibaha amafaranga hagati y'ibihumbi 500 kugera kuri miliyoni 5 ukaba wakora ubucuruzi bwawe mu gihe mwumvikanye ukaba wakwishyura bitewe n'amafaranga wafashe. Urumva ko ari ikintu cyiza. Ni ikintu cyiza rwose kuburyo umudamu uri gukora imirimo ibyara inyungu afite amahirwe ubu ngubu ntagereranywa muri Kopedu. Burya kuba wagira aho baguha miliyoni 5 aba ari byiza. Icyo tusaba gusa ni bwa bwizigame bwa 30% nyine abafite. Urumva ko aba yarabukuye hehe muri zigama nkunganire. Aba yaragiye yizigama gake gake muri cyagiye yakoranye na Kopedu, utangiye umushinga ufite ipatante, ufite ibyangombwa nyine byerekana ko uri murakora, turabirebye, tugusuye ku iseta aho ukorera mu iduka ryawe se cyangwa muri butike, ahantu hose uri gukorera imirimo yawe ibyara inyungu. Ubu harimo n'abakora imigati, barimo n'abari mu bintu bya design, harimo ibintu bya art cyane. Abo bantu bose bashobora kwisanga muri Kopedu kandi tukaba twakorana bakava ku rwego rumwe bakagera ku rundi. Ariko urumva ko nta ngwate twabasabye. Nta ngwate mwabasabye, ngira ngo ngo munyemerere Bwana Emmanuel mbaze akabazo. Aha ngaha nituvuga ngo igire umugore cyangwa se igire umugore, nimwe muri produit ahanini cyane usanga Kopedu ya focusinzemo, kandi ngira ngo abagore benshi cyane usanga bitabira. Aha ngaha nkibaza ngo ese kuva ino produit yaza cyangwa se mwayitekereza mukayishyira ku soko, ubona ubwitabire bw'umugore wa none mu gushira amanga cyangwa se gutinyuka mubona bigeze hehe? Nkamwe mubiba mu munsi kundi cyangwa se mugera kuri tere mukabaganira, mubona ya nyota yo gutinyuka cyangwa se kwa gutinyuka k'umugore uwo mu Rwanda cyangwa se wa none dufite mu Rwanda bigeze hehe? Gutinyuka biri kuza. Yego, biri kuza kandi hariho n'ubukangurambaga. Ni nkagurutse nanga mu mwadufashije tukabashishikariza kuko benshi bakurikira kino kiganiro kugira ngo babone amakuru ya business umunsi ku wundi. Gusa baratinyuka, iyo urebye ko imibare igenda izamuka ubona bigenda batinyuka. Kandi ukabona ni nabo benshi banafashe neza n'inguzanyo muri rusange. Baratinyuka bakanishyura neza, ndetse ubu harimo n'ibyo tugenda dukora, tugenda dufata tubigisha uko bakoresha inguzanyo neza. Nubwo ari umukiriya ariko Kopedu ishyiraho n'uruhare rwo kubigisha, ariko tugakora n'ubwo bukangurambaga, tukamamaza, tukabishyira mu biganiro binyuranye kuri platforms zitandukanye. Ariko icya mbere ni ubukangurambaga tubukorwa. Nubwo bitari byagera ku kigero gishimishije ngo abantu babyaza amahirwe bafite umusaruro, ntabwo twabwo ariko haracyakenewemo akandi kantu ko kurushaho gutinyura abadamu. Abagabo babo nabo bemere ko abadamu babo bashoboye. Icyo ni cyo kintu naringiye no kubasaho, yego, ku kintu kijyanye n'abatware. Kubera ko umugore hari igihe njyewe nshobora kuba mfite iyo nyota yo gukora, ariko wa muvandimwe cyangwa se wa mugabo wanjye ugasanga aravuga ati iriya banki ugiyemo uyizeye gute, banki ikiri ntoya, ese ugasanga ndimo ndasubizwa inyuma na wa mufasha wanjye. Aha ngaha ubwo bukangurambaga n'ubwo bukorerwa aba bagore, ese umuryango muri rusange mufasha iki kugira ngo na ya myumvire cyangwa se imyumvire tuvuga ya none ibe yacika burundu? Mu by'ukuri isi tugezemo birasaba ko n'umuryango muri rusange cyangwa abagabo bahindura imyumvire. Kuko tujya tubibona, turabafatanya bikorwa na leta nayo bishyiramo imbaraga,
ibicishije yaba ari muri ministeri zabigenewe cyangwa komisiyo atandukanye no rugendo burya guhindura imyumvire uko igihugu cyihuta birasaba ko natwe twihuta mu myumvire kuko utihuse hari cyagusigara inyuma kandi iterambere ry'umuryango rega ntirireba umugabo gusa n'umugore riramureba kandi burya abagore barashoboye kuko ni gihamya dufite n'ubuhamya bwinshi butandukanye namwe hari ibiganiro mujya mukora ugasanga ahubwo umugore yazamuye n'umugabo yaraje ahera kuri ako gake kuko nta muntu ubungubu kwishimira ko umugore yiriwe mu rugo burya utamuretse ngo akore cyangwa umwana w'umukobwa utamuretse ngo ashakishe kandi ubikigezweho gani no kwikorera ushobora kuva mu ishuri ufite igitekerezo cyawe ugatangira ugakora ugashyiramo imbaraga ukamenya gukoresha ibigo gukorana n'ibigo by'imari icyo gihe amahirwe akaza yaba ari ababyeyi buryo umwana apfa mu iterura bari gukuza abana babashishikariza kwikorera icyo gihe iyo baje bakura banakorana na kopedu icyo gihe babasha no kwiteza imbere hirya no hino kuba bamaze gutinyuka deja gukorana n'ibigo by'imari rero iyo bamaze gushaka buryo umugabo waje gusanga urimo urakora nyine uri gukora nta n'impamvu yo kugira ngo gusubize inyuma murafatanye ahubwo murafatanye muruzuzanye aba ari gukora nawe hari icyo urimo urakora icyo gihe mugahuza imbaraga n'ibitekerezo kugira ngo n'umugabo yumvishe ko cyangwa se n'umubyeyi cyangwa se undi muntu ukurera cyangwa se abadamu bamaze kugera mu ngo akumva n'amahirwe buri 500,000 kugera kuri 500,000 haba harimo business ni amafaranga menshi ku muntu uzi gukora umuntu uzi gukora deje ubona ko kopedira ahantu henshi hari nko mu isoko gutya rya Nyarugenge iri hariya kuri shiki iri mu gakinjiro iri hariya mu gasantere ka Batsinda hariya mu Giporoso Kimironko hafi n'isoko Kabuga hariya Rwamagana Kicukiro santere irebye turi ahantu n'ubundi hari business kugira ngo tworohereze abakiriya bacu bara aho ngaho muri business kuba baza bagahita hariya Nyabugogo mu mfite mishami birumvikana arushaho kudukurikiye finali ikintu akunda kugaruka wati abari mu ntara bo ubwo ni ukureba se kwatekerezwaho urwo ruhande rumwe ariko ikintu ngira ngo ngarukeho hari uburyo platform ishyirwaho kaba nziza produit ikaza nziza ariko wa muntu wo kubisavinga uri wa mugenerwa bikorwa we mumufasha iki kugira ngo turebe ngo no tuvuga ngo umuturage ku isonga cyangwa uje tugana ku isonga cyangwa umugore ku isonga muri bive mu magambo bye mu ngiro kuko harushaho kubagana ariko agannye produit ko service akazahabwa nabi akazatererizwa burya amafaranga atinze akaza nyuma y'igihe nta cyamara n'ubundi arangirikaga niwe watekeje projet guhita ikora amafaranga akaza akererewe ugasanga wenda abandi barayitangiye aho ngaho ugasanga n'ubundi uraje uri umukurikira abandi nyine birahenga nyuma ikijyanye no kuba ya service inoze umuntu icyo asabwa akibonere ku gihe wa mugenerwa bikorwa nyine kugira ngo bimufashe no kwiteza imbere buriya muri kopedo icyo dukora ruhigo dutanga inguzanyo tugatanga na service za banki ariko turanigisha umukiriya ubundi service twebwe tubara kidatinda ndetse mwe nko muri kopedo mubara kidatinda n'ubuyobozi mubishyiramo imbaraga cyane umuyobozi wacu mukuru n'ushinzwe ubucuruzi bose barabikurikirana n'ushinzwe inguzanyo burya babareba buriya muri kopedo tugira iminsi yagenwe yo gutanga inguzanyo runaka burya ikintu gishobora gutinda ni igihe nk'igihe wenda tugusabye icyangombwa cy'uko washyingiranwe wenda nawe ugatinda kukizana icyo gihe ubu dutinze ariko burya nicyo kintu gishobora kugutinza wenda tugutumye icyangombwa wenda cyerekana gukora ibyo bintu wasabiye inguzanyo wenda nawe kubera rwinshi n'abakiriya utinze wenda kuba wakizana aho niho icyo gihe urumva ko hari dosiye tugutuma kuzanira nka muntu icyo washingiranwe se ibyangombwa nk'ibyo by'ibanze icyo gihe ubundi serivisi irihuta
wenda hirya yigire mugore tukagira n'inguzanyo isanzwe ibyo bona inguzanyo isanzwe abakiriya abacuruzi abantu bose bari muri business waba uri umugabo waba uri umudamu icyo gihe ushobora kuyibona ndetse kugera ku mafaranga menshi yo hejuru ya miliyoni 400 kuzamura ubushobwa ubwo biterwa na business ishobora kuba nkora na business yo ubwo nayo mubwiye ko ni washaka aho amafaranga menshi wayabona yego kuko ni inguzanyo isanzwe nyine y'ubucuruzi ufite deposé ufite ubucuruzi ugenda utuma ibintu hirya no hino icyo gihe nabwo uraza tukaguha inguzanyo isanzwe iga gukorana na banki ni ibintu bisa nk'ibyoroshye iyo ufite ibyangombwa usora neza icyo gihe ntago bitinda ndabwira ni rero buriya ntago uzigera ukiri utakoranye na banki ntago byashobora biri kuri oya hari igihe umuntu avuga ati nzaka amafaranga mukuru wanjye iki cyangwa burya ubucuruzi buri mu kintu kibyara inyungu yego ko bakorana na banki uri muri gahunda ibyara inyungu uzi no gukoresha amafaranga neza nta cyakubuza niba waratangiye wenda uri ku mafaranga wenda miliyoni 20 muri stock ukaba ufitemo wenda miliyoni 100 kandi abakiriya bagenda ubabona buri munsi Arubukenuruzi miliyoni 300 kongera imari ukaba ufite stock ku buryo nta muntu uri bugira icyabura urumva ubora amenye gukoresha amafaranga ngira ngo Bwana Emmanuel kubwa iminota irimo kugenda yirukanka ahangaha hejuru yizo services zose mwatubwiye haruguru nakwibaza ngo ese kugira ngo wa mu Nyarwanda cyangwa se wa mukiriya wanyu turi mwiterambere cyangwa se turi dufite igihugu cyihuta kandi tugomba kugendana nacyo angare ka tugaruke kuri service y'ikoranabuhanga utugaragarije uburyo ki mufite produit nziza kandi abanyarwanda bishimira ndetse munashimira bamaze kuzigana ahangaha tukibaza ngo se kwakorohereza wa muturage binyuze mu ikoranabuhanga byo mwaba mugeze he kwa Copedu kugira ngo mufashe wa muturage ya telefone afite ka kazi mwavuze ko mukorana n'abacuruza abacuruzi murabizi ko bari busy all the time cyangwa se igihe cyose biramugora cyane kuba yavuga ngo amafaranga aranshiranye reka niruka nje kuri banki urumva icyo gihe icyo gihe aratekereza wa mukiriya uri buze agasanga afunzeho n'umurongo ashobora gusangaho ahangaha nka Copedu mugeze hehe mu ikoranabuhanga cyangwa se mukorohereza wa mukiriya wanyu mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo abone service ikindi finanda kugenda ni cyane nk'ikoranabuhanga birashoboka ko ushobora niyo hari inguzanyo runaka ushobora kubonera ku buryo bw'ikoranabuhanga niriwe nza gutona umurongo bitewe nuko nkorana namwe nacaho buri kwezi hakaba hari inguzanyo ishobora kuba nakaka kuri telefoni y'igara amafaranga make ashobora kubigendanira hamwe atakuba gusaba ngo nuko nayakuraho gusa cyangwa kugira ngo nsubize ibyo bintu ibibazo byose by'ikoranabuhanga bigarukeho kugira ngo nsoze kino kintu cy'ubucuruzi yego hari inguzanyo tufite yitwa umurabyo uratinda nshaka kubanza kugarukaho ugira irihuta nyine iranyaruka aho umucuruza cyangwa se umuntu ariyo umuntu ashaka kuba afite ibintu byo muri gasutamo ashaka kuhita yishyura ariko yareba wenda akabona amafaranga aracyari muri circulation icyo gihe twebwe umurabyo uratinda ni inguzanyo abona mu minsi 3 n'ubundi abasanzwe ari umukiriya wacu n'icyo yabona mu minsi 3 inguzanyo abona mu minsi 3 rero icyo bisaba ko hari ikintu abasanzwe n'ubundi afite ari umukiriya wacu ariko inguzanyo abona mu minsi 3 ku buryo ya fakture ya misoro ashaka kwishyura bitariho mu stress cyangwa akareba amafaranga hirya no hino bikamuca intege ahubwo icyo gihe aba abonye igisubizo mu buryo burambye byaba byiza rero abacuruzi batugannye kuko niyo nguzanyo turayigira bakajya bahita babona amafaranga vuba vuba isomo ingwate isaba ingwate afite abasanzwe ari umukiriya n'ibyangombwa bye n'ubundi bisanzwe bihari aba ari ibintu byarangiye hariho n'ikindi bita linye do credit tugira umucuruzi iyo yamaze kuzuza ibisabwa neza icyo gihe abashobora kuba abonye imari ashobora guhita yaza akabikuza yamaze kuzuza ibisabwa n'inguzanyo ziriho abacuruzi cyane ngarutse rero ku ikoranabuhanga kuva mu mwaka ushize twari dufite ndabigibuka abakiriya hano ubushize baravuze ngo turashaka ikoranabuhanga cyane kuri ubu ngubu dufite mobile banking na internet banking aho umuntu aba afite application ye akaba app yacu yitwa M Copedu
uza ku ishami ryacu tukaguhaye credentials yuzane mu na password bya biri default wenda ukabihindura kugira ngo bicustomizing na nuko byumva none icyo gihe ushobora gukoresha aho uri hose kuri wa muntu wenda uvuga ati nge mfite gatushi cyangwa zarana bacuruze ari giye babishyura ku mu buryo bw'ikoranabuhanga abakeneye nawe kohereza mu buryo bw'ikoranabuhanga icyo gihe dufite na USSD umunani gatandatu gatandatu umunani gatandatu gatandatu niba ya mafaranga wabonye ku buryo bw'ikoranabuhanga ushatse nawe wayohereza ukabitsa nta kibazo umunani gatandatu gatandatu utavuye ahuri rwose urumva rero mobile banking tukagira na internet banking ubona ko nubundi abantu basanzwe bafite computer kuko niho bakorera facture zabo icyo gihe ushobora kujyaho ufite credentials ikajya kuri website yacu ya Copedu hari ahantu hari internet banking ugashyiramo izo na password ukaba wakora transfer muri rusange hirya y'ibyo hari abantu basati wenda wa transfera mu yindi banki gute cyangwa se nayakura kuri banki yakira kuri telefone gute biroroshye kuko ubu hari service ya e-cash iyi service ya e-cash iba igufasha kohereza amafaranga habe mu zindi banki habe utavuye ahuri ngo turacyari kubara wa mukiriya wacu si dushaka avahari urashaka wenda urampamagaye chatse nahita nkoherereza cyangwa se na wahuri ushatse wahita uverisa kuri konti yanjye n'ubundi naguhaye ibicuruzwa ushatse wahita uverisa kandi biroroshye cyane kuko amafaranga kuyahe kuyatwara mu ntoki ubona ari risk ariko hariho nubundi buryo ubwo mbasobanuriye mobile banking internet banking ariko muri ibyo muri ubwo buryo harimo akamenika e-cash ka ku buryo bigufasha gukora external transfers mu buryo bworoshye ariko mu buryo muri intano bwo muri system babirimo noneho tukagira nundi buryo bwa RIPS RIPS ni uburyo bwashyizweho aho ushobora kuba uri uraza ukuzuza wenda ukavuga ati nshaka ko mu transfera miliyoni 30 kuri konti ya Fiona wenda iri mu yindi banki ntabwo ari ngombwa ko nyine uzubikuze terura amamvelope umutekano urumva ni ikoranabuhanga ahubwo uruzuza icyo gihe umva iyo umuntu ari nini uzuza akajya ku ishami ryacu kuzuza ukaba noneho ya mafaranga menshi ushaka kohereza ushaka wabikora kuri telefone ya banki ugiye kurangura mwabaranye ushaka kohereza miliyoni 50 urabyuzuza akaba bakagukorera iyo transfer kandi mu gihe gitoya nawe nundi akaba arayabonye urumva rero ubwo buryo uko ari bubiri ni uburyo bwiza hari n'ubundi buryo twavuga bwa e-procurement ku bantu bakora amasoko ya leta ubu burahari burakoreshwa aho ushobora kwishyura amafaranga makeya ya serivisi nyine bisanzwe ariko ukaba wagenda kuri murandasi kwa kundi abantu buzuza ibisabwa no muri systeme ukaba wakwatse wabona watsindira isoko cyangwa se wujuje ibyo bisabwa abantu bakora amasoko barabyumva n'abashishikariza ko batugana ubushize hariho twigeze gukora ikiganiro ukasanga abantu baravuga ati turi muri Copedu dukeneye izo serivisi ubungubu ntibisaba kuba wagiye ushobora gukoresha serivisi nyinshi mu buryo bworoshye wenda ndangirije kuri icyo ngicyo wavuze cy'inguzanyo nabwo turi gukora ibishoboka ku buryo nabwo mu gihe cyavuba nabwo icyo kintu murakibona rwose murimo muragitekerezaho wowe ntagaruka kugitekereza mwaragitekereje muragifite kiri muri process kiri gukorwa ku buryo ejo n'ejo bundi cyangwa mu gihe kitarambiranye twazabwira abakiriya bacu ati Bwana Emmanuel tukiri kuri no internet cyangwa se gukoresha ikoranabuhanga icyo nakwibariza navuga ngo se ubushize twakigarutseho ariko ndibuka ko twafashe telefoni nyinshi bifuza ino service y'ikoranabuhanga ndetse turanabashimira cyane kuba mwaramaze kugishyiraho ngira n'abadukurikiye bayikoresha turabashimira cyane ariko nkibaza ngo se ino service y'ikoranabuhanga muri Copedu ubukangurambaga bwabyo byaba byararangiye kuko ntekereza ko hariho wa muturage ushaka kuba wenda
abyumva ariko atazi kuyikoresha ntabyo birashoboka ikindi kuko tuzi ko ari ikigo cy'abantu baciriritse nkuko mwabivuze cyangwa se ba bantu ubona ko barimo kuzamuka hariho benshi cyane bavuga batizimbere yego kwiteza imbere urakoze cyane agira ati ngiye rwose nahoze mba mu muhanda nikura gatara ariko ndashima ko byageze gutya ariko ibintu bijyanye n'ikora nabo ngaha cyangwa kuri telefone numvishe ko biriho muri Copedu kandi nanjye nyibamo ariko simbizi nzi uko bikorwa ese mwebwe mubafasha iki kugira ngo ino service ibe yagera kuri buri mukiriya wese mwafokasinzeho cyangwa se tuzi neza ko Copedu ireberera ikintu uvuze ni cyiza Copedu nago yicaye n'ubundi ubukangurambaga bubaho buriya iyo wigisha nago ucika intege no guhozaho hari abacika intege oya kwigisha kwigenda mu cyigi service ntago acika intege niyo mpamvu n'ubundi turaha icyo gihe ni wa muntu wamenyereye uzi service cyari cyo ikintu cy'ambere buriya n'ukwigisha nuko bivuze ni nabakiriya uko bagenda basobanukirwa bahuguka bakagenda bizera kugenda bakoresha ikoranabuhanga burya ari igihe ufite ikintu ukavuga ati ariko reka nzabanze ndebere kuri Fiona ko yohereje akagerayo cyangwa ko yavuye kuvuga ko wenda abo bantu batabizi kuko burya iyo Copedu ikintu cyose ikora yashyize ku mugaragaro kenshi ibinyamakuru turabisohora hirya yaho mukiriya akabimenyeshwa kuri message mu buryo bwa direct nkubwa Fiona ni umukiriya wacu bwa iyo message yacu arayifite akamubwira ati wabigenza gutya na gutya kandi 8-6-6 ukurikiza amabwiriza ukaba wakwinjira muri sisiteme wiyinjijemo urumva ariko niba uyu munsi atabikoze ejo mukongera mukamwibutsa agira ikibazo agahamagara kuri 2012 kuri call center yacu yabunabonye message gutya na gutya ese bimeze gutya ese koko bimeze mbese ugasanga ni urugendo rwo kwigisha ariko si ukuba ko batababize kuko tumaze igihe kinini tubyamamaza ndetse tugenda tugera no ku bakiriya bacu kuko twebwe turi ya banki ijya ku mukiriya nubwo hari abakiriya bashaka kuvuga ati wenda nzazamamo tuze tubasange ariko akenshi twe tujya no ku bakiriya bacu urumva mu buryo haba kumureba haba kumuha message haba kumushyiraho uburyo nk'ubwo bwa call center akaba yahamagara akaba yanasobanuza birenzeho haba gukoresha ku mbuga nkoranyambaga akenshi rwose tubishyiraho kugira ngo umuntu yige produit ejo tugashyiraho na telefone ya gatushe ejo tugashyiraho ya smartphone ejo tugashyiraho computer kugira ngo abibone muri iyo angle yaba ari ukoresha ya telefone bose bisangemo ufite smartphone ufite computer yumve ko harimo USSD undi afite application ya mobile banking undi internet banking ni urugendo rwo kwigisha ikintu twashyize hanze umwaka ushize kugera ubu ngubu ubona ko uko bigenda bikura ubona ko nabagenda babikoresha bagenda bazamuka ndetse ko n'imyumvire igenda iza hariho n'ugera ku ishami akavuga ati banza noneho tubikorane turebe uko babivuze ibyo ngibyo nta kibazo turabikora tugakora ubukangurambaga tukaza ku isango sitari nka gutya nabwo tukongera tukababwira ati mukanda akanyenyeri 8-6-6 uwinjiremo aho ugize imbogamizi uduhamagare kuri 2012 nibyo kwigisha buriya ni urugendo ni uguhoza urje njye ngo urje nabajya gukunda kubivuga reka nkwe nk'urugero urumva ikigo kimaze iyo myaka yose gikora nta urumva ntago wagishyira kuri equivalence ko mu mwaka umwe abakiriya bose bamaze kuba integre muri systeme cyane muri systeme runaka ariko nzi ko hamwe n'ubufasha ubuyobozi bwacu buduha bw'ikigo tugenda tureba uburyo bunyuranye bwakorohereza umukiriya kuba yamenya amakuru kuba twamugeraho kuba yatangira gukoresha serivisi z'ikoranabuhanga bikaba byamworohera ahatavuye ahari nibyo urakoze cyane ngo kujyanye n'ikoranabuhanga n'icyo tuba dushikiriza n'abantu kugira ngo bikoreshe umuti ku muti muri serivisi zabo za buri munsi ikindi turi mu buryo bwa feedback kuri serivisi deri byabaho ko hari produit baho bivuye mu bitekerezo by'abagirirwa bikorwa banyu niba hari wenda
ugaruka nk'amasegonda 30 ikindi ko turikora no kumusozo ubutumwa no wagenera yaba ari abafatanya bikorwa abanya bo mubana umutsi ku munsi abo muzabana umutsi ku munsi ikindi impamvu wundi nagana ku pidu ni yihe ngira ibyo bibazo bitatu kizamuferera cyaho na ibyo ngira ngo hangaha ugane Emmanuel kubwi ibinota irimo kugenda kwirukanza twakwibaza ngo ese wundi ku pidu ifite amashama ngahe mu gihugu ahanga dushaka kukibaza kubera ko udukurikiye ari hari Nyamasheke nkuko twabigarutseho ni ikiganiro gikurikirwa n'ingeri zose ni ikiganiro kigaruka ni benshi bagikurikiriye bavuze service ubona ko ari abantu bagitumbireye cyane so anga twakwibaza ngo se COPEDU ifite amashami ngahe mu gihugu bihurize hamwe byose COPEDU kugera ubu dufite amashami 11 yego ariko amashami 10 yose ari mu mujyi wa Kigali icumi yego irindi riri mu ntara twavuga ko ari mu ntara ni Rwamagana ariko hari ubundi buryo buri gukorwa ku buryo twazagera kure dukoresheje nk'aba agent uwo ni umushinga nawe uri mu nzira ku buryo dushobora kugera kuri benshi kandi bakabona serivisi zacu nabyo birateganye biri gukorwa ikindi icyo warumbajije ku kintu cya service yenevuze kubijyanye bari hari produit yabayeho bivuye mu bitekerezo byo byagenderwa bikorwa ibintu byose burya produit ya banke nko muri COPEDU zose ahubwo nyinshi ziva mu bakiriye ubwo feedback byumvikane kwa hari umuntu ari hano bakabaza ikoranabuhanga yes ubwo kiriya bari gitekerezo burya ikoranabuhanga nyinshi ryaje no muri COVID abantu batabashaga no kugenda cyane ikigo kibanza gushyiraho push and pull abakiriya babitsaga bakabitsa ku byoroshye nk'uko abantu batagendaga cyane urumva bitabivamo na mobile banking na internet banking yewe na kiniriya serivisi y'umurabyo batinda abacuruzi bakavuga ati ubu dufite inguzanyo byagenda gute ese aho kugira ngo tujye muri bwa buryo wenda butanemewe twabigenza gute urumva ibyo byose ni mu bakiriye hari n'indi serivisi yaje dufite yimaze n'igihe yitwa yigatuje ababyeyi bakavuga ati nubwo dusanzwe dukorana ariko hari igihe umuntu ajya ku ishuri cyagihe cyageze ugasanga kubonera amafaranga rimwe ugasanga nta yigatuje n'igisubizo dufite serivisi nyinshi nubwo twavuzemo nk'eshatu enye muri 11 dufite z'inguzanyo kwari ukubera impamvu z'igihe ariko ubona ko serivisi kenshi ikigo cy'imari gishyiraho ziba zasabwe n'abakiriya kubera iki COPEDU yakinaga na COPEDU bigendana n'ubutumwa dusoza COPEDU ni ikigo kiri gukura vuba ni ikigo kiri gukura vuba mujya mubibona mu makuru dusohora yuko twunguka n'iki ariko ni ikigo cy'imari kiyemeje gutanga serivisi ku bakiriya mu buryo bwihuse kandi kikabafasha no ko yanguzanya bafashe bayikoresha neza cyangwa se bwa bwizigame inyungu zabazibonye neza mbese tugatanga serivisi nziza kandi ku gihe ikindi ubutumwa nabwira abantu ni ukutugana n'abatwibagiwe batugane cyangwa se n'ushaka amakuru arenze ibyo tuvuze hano mu kiganiro yaduhamagara kuri 2012 kuko hano dushobora iminota 3 dufite n'imike cyane ujya kuvuga serivisi za banke muri no minota muri COPEDU ni ikindi kindi uwatwumvishe ushaka kugira amakuru arenze atabona haba kuri serivisi z'inguzanyo z'ubwizigame ku ikoranabuhanga ku kigo muri rusange cyangwa se igitekerezo yatugezaho yaduhamagara kuri 2012 cyangwa se akajya ku mbuga zacu za COPEDU haba ari kuri Twitter haba ari kuri Facebook haba kuri LinkedIn hose akaba yatwandikira akaba yatugezaho igitekerezo cyangwa icyifuzo yewe n'uwahuyemo n'imbogamizi yatubwira amakuru arenze no kuri website yacu aba ariho www.copedu.prc.rw icyo gihe n'ibi byose tuvuze naho yaduhamagara yabisangaho yes katugushimire cyane niyo nshuti Emmanuel guturuka muri COPEDU kumwitabira icyo kiganiro murakoze cyane yes kangushimire Fiona murakoze cyane Olsen yes kamashimire namwe twatangiye kwiza tugize abakinyi ngangaye mugire umutsi mwiza muhahe muronke cyari ikiganiro the true service yeah isango star